bagiye kubasuhuza ni cyiza Rio Estate ya kampani yanyu bagezaho imitungo itimukanwa harimo by'amafisi asset by'amazu ibanza yaba inzu zigurishwa zikodeshwa hari ni amasambu nayo usanga akodeshwa nk'abantu babashaka hano gukodesha hagari nk'enda w'ubuhinzi cyangwa ubworozi hari nagurishwa tuba tugiye tuyafite nko mu nkengero z'umujyi wa Kigali ndetse no mu mujyi wa Kigali na ushaka ubutaka bunini urabubona aha rero mubona turi ni Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba hani umurenge wa Gahengeri hafi ni Nyagasambu hakurya mubona ni Nyagasambu epfo gato ni kuri kaburimbo ho muri metero 300 uri kuri kaburimbo minota 5 ugeze kuri kaburimbo iyi nzu rero cadastrée mubona ni inzu ikoze irangiye sigaje kujya mu bintu birahure bahita babigushyiriramo ikimara kugurwa cyasuka bakayigushyira ku buryo kimara mwumvikanye ushobora kubishyiramo mbere cyangwa se nyuma y'uko mwishyura inzu rero mubona ni inzu y'ibyumba 4 na salo kagira dushe na toilette mo imbere aho bizajya naho hari installe ntabwo ari abinstalle ariko haratunganije igiramo na sala manje ok ko zirarangiye ni ibirahuri byahita bijyamo inzu ikaba igurishwa amafaranga atakanganye cyane ugereranije naho iri nakore muri quartier ituwe umuhanda mubona ni ukomeza ujya Gahengeri ku murenge umanuka hepfo gato muri metero nke cyane nka 300 uri kuri kaburimbo nabo ntabwo zagera ok iyi nzu rero ikaba iri mu zigurishwa ikaba igurishwa miliyoni 14,500,000 yonyine inzu wayitwara aha ni imbere hayo ok 14,500,000 cash inzu wayegukana ubundi busobanuro waduhamagara kuri 0,7,6,5,5,4,3,0,9 cyangwa se ugakoresha WhatsApp kuri nimero ya MTN 0,7,8,50,13,12 ok ubona ko aribwo inzu icyuzura aha ni ahazajya ibikoni dushe na toilette byo hanze fosse ya toilette ahazajya dushe na toilette n'igikoni ubwo byose yabiguha inzu yuzuye yose na annexe zayo ok ok rero iri mu nzu twavuga za makeya iranije naho iri iyo nako ni inzu ikoze iryoshye irangiye kizari wa esitete waduhamagara kuri uriya murongo twaguhaye ukeneye ubundi busobanuro nabwo tukaba twagufasha yesi ikaba ari iyi habaye umurongo dushakiraho mu buryo bworoshye
tukaba twagufasha no mu zindi serivisi zindi zijyanye na bya real estate, yaba ari izikodeshwa cyangwa se izigurishwa, turabafasha nta kibazo. Nakoze, nakagaruka. Ciao ciao.